kutajya mu gikoni munsi ntabwo turi buryo ariko ndarafitanye nawe wewe se yuje kwa mu rugo rw'umuntu nk'umuntu ugira umutima wibwiza gukora imirimo batabikumye haryo wa uri mu Rwanda rwa so cyarwanye rw'umugabo wanjye yige kagorana izuru nta so gozo akushobora no kufita n'ikindi kibazo tutari nakiri Why in a set? Eh, can they make a combat movie stars? Hey, from a dear combat. Aha, we're already turned a crumb with a rang you. Where a combat movie? Aha, did you register today? Queen, scream your wife. Eh? Ngawe ubundi mu byukuri ucaka yuki ariko ukuntu wagiye nyereka ko uri umuntu muzima ufite umutima muzima sha sibyo ubona akagushimiye nkubwira nti basa usanga mu cyumba mikubwire turi yo ariko nanone sanze ya nubwo nawe ntagiye ariko singo tujya mu cyumba ubona uri akomera bino aho zuramori ntumitiriki safi umuntu Não, você não está com a carne, vai de rijo. Chama, já andou, você não é como vida. Gore, você está bem, você. Coisa. O caminho de cucunhonga, nhonganga. Não é o que você está fazendo, cozinha. Não é engere. Opa. Vira a rua com cora. Na bonagarinha de chumba, tira o picarabim da reagem. Muni machereiro, o gore é capundi de sessão.